Ubuzima ni nk'igitabo. Chapitre zimwe zirababaje, izindi zirashimishije, ariko zose zirakenewe kugira ngo inkuru ibe yuzuye. Nudaha agaciro igihe cyawe, nta wundi uzakigaha. Abanyembaraga cyane ntabwo ari bariya bazitwereka, ahubwo ni ba bandi barwana ibitero twe tutazi. Uburibwe wumva uyu munsi nizo mbaraga uzumva ejo. Ibikomere byawe bihinduremo ubwenge. Mu gihe uri kwandika inkuru y'ubuzima bwawe, nta wundi uba ugomba gufata ikaramu. Twese turi abantu, buri wese akora amakosa. Ibintu hafi ya byose bivurwa n'igihe, buri kintu cyose ujye ugiha igihe. Guseka neza no gusinzira igihe kirekire, byombi ni imiti myiza. Rimwe na rimwe uratsinda, ikindi gihe ukiga. Imbabazi si iz'abandi, ahubwo ni izawe kugira ngo intekerezo zawe zigire amahoro. Rimwe na rimwe turageragezwa, atari ukugira ngo twerekane intege nke zacu, ahubwo kugira ngo tuvumbure imbaraga zacu. Uko urushaho gutuza, niko urushaho gutekereza neza. Kwihangana n'imbaraga, rimwe na rimwe uba ukwiriye kureka ibyiza bikagenda, kugira ngo ubone icyumba cy'ibyiza cyane. Ujye wumva cyane kuruta uko uvuga, kubera ko ubwenge buturuka mu gutuza. Ubugwaneza ni ururimi abafite ubumuga babasha kumva, n'abafite ubumuga bwo kutabona babasha kubona. Ntushobora kujya kuri chapitre ikurikira y'ubuzima ukiri gukomeza gusoma chapitre yayibanjirije. Umurava buri gihe ntabwo ari ugutontoma, rimwe na rimwe uza no mu ijwi rituje. Ibitwenge ni umuti uhebuje w'ubugingo. Ntabwo ushobora kubona umukororombya uri kureba hasi. Kwihorera kwiza ni ukugera ku ntsinzi ihebuje. Uko utanga cyane ni nako urushaho kwakira. Umutima usangira ni wo wuzura. Ibihe bikomeye ntibihoraho, ariko abantu bakomeye bakora iby'agaciro gahambaye. Uburyo ufata abandi nibwo bwerekana uwo uri we n'abo bari bo. Ntabwo ari ukugira ibyo ushaka, ahubwo ni ugushaka ibyo ufite. Witegereze igihe cyiza, ahubwo fata igihe ugihindure cyiza. Iyizere, ibisigaye bizagwa mu mwanya wabyo. Ntukagire ubwoba bwo gufata risike cyangwa kugerageza ikintu gishya. Humeka, ni umunsi mubi, ntabwo ari ubuzima bubi. Udukorwa duto duhindura ubuzima. Umuntu udakora amakosa nta kintu akora. Ntushobora guhindura icyerekezo cy'umuyaga, ariko ushobora guhindura icyerekezo cy'ibicuruzwa byawe bikagera aho bigomba kugera. Ntushobora guhindura ahahise, ariko ushobora guha ishusho ahazaza wigira ku hahise. Imitwaro iremereye cyane twatwaye ni uburemere bw'ibyo twari twiteze. Ni byiza kwibera wenyine kuruta kuba mu itsinda ribi. Ahantu h'agaciro nta nzira z'ubusamo zihaba. Komeza ujye mbere. Ntabwo wamenya ukuntu uri umunyembaraga kugeza igihe kuba umunyembaraga ariyo mahitamo yonyine usigaranye. Uburyo bwiza bwo kwigirira icyizere ni ugukora ibyo utinya gukora. Imigezi isatura urutare atari ukubera imbaraga, ahubwo ni ukubera kutava ku izima. Nta esanseri ihari yo kukugeza ku ntsinzi, ugomba kuzamuka esikariye cyangwa ingazi. Ibyishimo si ikintu wakwimurira ahazaza, ahubwo ni ikintu utegura none. Ubuzima ntibuba bwiza kubw'amahirwe, ahubwo buba bwiza kubw'impinduka. Uzitiwe gusa n'inkuta wiyubakiye. Ujye utanga utagize icyo witeze ko kizakugarukira. Igihe cyose uzasubiza amaso inyuma, uzabona aho waturutse uko hangana. Ntabwo uzagira intekerezo nziza, kandi intekerezo mbi zica inzozi nyinshi. Wibuke ko diyama ikorwa ku gitutu. Iyo unaniwe wirekeraho, iga kuruhuka aho kurekeraho. Ntukemerere igicucucucu cy'ahahise cyijimisha umuryango w'ahazaza hawe. Ntukimurire ibyishimo byawe gushaka ahazaza, ejo nta n'umwe wahasezeranijwe. Intambwe ya mbere yo kujya ahantu ni icyemezo ufata utagishaka kuguma aho wahagarariye. Ntugatakaze umwanya wawe wiruka ku bagore, ahubwo ibande gukuza agaciro kawe. Wihingemo ubugwaneza, umuntu ugukwiriye azagushaka mu gihe gikwiriye.
Umuntu ugukwiriye azagushaka mu gihe gikwiriye udakeneye kumwirukaho. Wikubika umutwe wawe buri gihe, ufate urebe isi mu maso uyitegeye. Igeragezwa rya nyaryo ry'imico y'umugabo ni ibyo yakora mu gihe nta muntu n'umwe uri kumureba. Ntabwo ari ihame gutsinda impaka zose, emera kutemerwa. Mwakoze kuba mwarebye iyi video, kora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona izindi video nk'izi. Njye nitwa Ishimwe Joseph, murakoze, dusubire ubutaha.